Umusore nta kindi yakoze, arahindukira. Abanzi be bose, abamukurikiranaga bose, amaze kubashyira hasi, arya ifoto. Dore ubwibone! Abifuzaga kumwambura Kohinoor bose amaze kubashyira hasi. Umusore avayo. Sasa ageze hano kwitegereza guca, abura umukobwa. Mbibutse, yari yabwiye Harilini ngo namutegereze hano. Mahfouz. Ubanza yagiye ahantu hatekanye. Umukobwa nawe nta kindi yakoze, yahisemo kukarenga. Harleen! Harilini, Karani we, Harilini, maze umwanya ndi kugushakisha. Karani, ndi mu bibazo, nanjye nakubiswe kubera wowe. Nanjye ahantu narindi bari kurasa, ndi wakumva ibyago nahuye nabyo. Government agents. Nanjye abayobozi bari kungurikirana, abakozi ba leta bari kugukurikirana. Kubera iki? क्योंकि तुम शोएब की agent Bitewe n'uko ukorana n'umugabo bita Shaobi, हो। niyo mpamvu bari kungurikirana, ndetse ni nayo mpamvu nakubiswe. Shoaib. None se Shaobi ninde ko ndamuzi? Umukobwa aribaza. Sasa Shaobi ni umugabo ukorana na Omar Zafari. Umukobwa yumvise ijwi. कौन Umar Zafar? Omar Zafari ninde? Dore nguru umuntu usubiza icyo kibazo wari ubajije. Kumbe umusore yahageze. Me? We, nyihanganira, urinde? ये Niwe. जैसे तुम्हें Uyu niwe watumye ukubitwa urushi, पर पड़े मुझ पर ndetse ni nawe watumye ahantu narindi haba kuraswa. गोलियां चली। Rajveer, तुम Rajiviri, Reba. urimo urakora iki hano? Rajivir? Rajiviri? कौन है राज? Rajiviri ninde? जिसका दायां हाथ We, Rajiviri ni umugabo ushobora kugufunga umunwa igihe cyose wanze guceceka, uranyumva neza? Umusore ahita amusatira sasa. अब मेरी बात आराम से। Ndagira ngo kano kanya unyumve neza. मैं तुम्हारी कार ले जा रहा हूँ। Ngiye gutwara imodoka yawe, we. Rajveer the Rajiviri Zafari, car की तरफ utaza gutinyuka kureba imodoka yanjye, तोड़ दूंगा। nshobora kukumena. Karate में Nize karate, mfite umukandara, uranyumva neza? Fast है। Ndetse mfite n'imigeri ibangutse. हवा में गिरा दे। Ushobora gusanga ngushize hasi utinyutse kureba imodoka yanjye. Nzi karate. Bureti anko, wenda apfuye, uramurashe. Kubera iki undashe? Harleen. Haririni, Car में बैठो। injira mu modoka kano kanya. Umva amagambo y'umusore sasa. Kubera iki umurashe? Ni ukubera iki undashe? बैठो Harleen. Haririni, injira mu modoka. Haririni, rata ntiwinjire mu modoka, bamutunga imbunda. Haririni, injira mu modoka, genda, genda. Umukobwa ahita yinjira imodoka. Sasa urabona rero ico gisebe ugize kiracyari gisha. हड्डी के आसपास भी नहीं। Kandi isasu ngurashe ntabwo ryigeze rifata kugufwa, nakurashe mu nyama gusa, yego. Good shot हाँ? Urumva ndari mwiza mu kurasa? Very good. Uri mwiza, uzi kurasa. पर क्यों? Ariko ni ukubera icyo undashe? वाला था chance. Wari utangiye kuvuga yuko ugiye kunkubita imigeri ngo wise karate. Ndagira ngo unyumve neza kano kanya rero. हमारे जाने के बाद Wowe ubare ugeze ku 100 tumaze kugenda. Police, ambulance, सबको बुला लेना। Numara kubara ukageza ku 100, ubone uhamagare polisi, uhamagare ambulance, baze baguhereze ubufasha bw'ibanze. Yego, ndi kubyumva. 100 के पहले बुलाया Nuramuka ubahamagaye mbere y'uko ubara ngo ugeze ku 100, तो वापस आकर ndaza kugaruka, ndahita ngwica. चलेगा। Uraza kubimenya gute se ko ndagejeje ku 100? बेवकूफ सवाल पूछो। Nukomeza no kubaza ibibazo by'ubugoryi, ndakurasa. लूंगा। Oya, ndubwira ikibazo, ndaza kubara mpaka ngeze kuri 200. Byiza cyane. Umusore nta kindi yakoze, ahita yinjira imodoka. कृपया अपनी कुर्सी की Ambara umukandara tugende. Umukobwa bahita bamucishaho sasa. Rimwe, kabiri, gatatu. Imodoka ya Karani Saxena barayitwaye. Dore igikobwa. By the way, Urebye rero, आना नहीं चाहता। ntabwo nifuzaga kurasa uriya musore. None kubera icyo wabikoze? Cyane. Ibintu biri kwivugishwa ngo ntabwo wifuzaga kumurasa kandi wabikoje. इस गोली से वो शहर Ririya sasu umaze kumurasa rero rigiye kumugira indwari muri uyu mujyi. Uri umusazi wa musore we, wagira ngo waracanganyikiwe, ukunda kurasa uwo ari we wese ubonye. Mbona utuzuye, njye nabuze ubusobanuro bwawe. जानता हूं मैं क्या। Wa mukobwa we, ibyo ndi gukora ndabizi. Hagarika imodoka. घर जाना है। Ndifuza gusubira mu rugo, Dur. ngaja kure yawe. Salim. Tuza Haliline. Calm down. Tuza. शायद उन लोगों के साथ ही। Ushobora gusanga nari ndekanye nkiri kumwe n'abapolisi. क्या कहा? Uvuze ngo iki? और मेरे साथ तुम्हें डर लग रहा है? Uvuze yuko ufite ubwoba kuba turi kumwe? Hi? तुम पर भरोसा करना ही नहीं। Nakoze ikosa ryo kuba narakwizeye, ntabwo nari gukora ikosa ngo ngwizere. Really? Uravugisha ukuri? Yo, hari irindi yababaye. Oh. Oh, sawa. Okay then. Sawa none. None ko wanyizeye, dukora iki? Uvuze yuko uri kwicuza kuba njye nawe twaramenyanye, cyangwa se ukaba waranyizeye. Umusore aparika imodoka, amaze guparika imodoka arayisohoka. Umukobwa nawe nta kindi yakoze. Umusore avuye mu modoka. Uyu musore ni umujura, turamuzi. तो सुनो। Mega, nyumva neza. मेरी बात तो सुनो। Nyumva neza, ntabwo nifuza kuvugana nawe. Kumbe sasa barakwereka no ku rundi ruhande hari couple iri gushwana. I don't want to talk. Ntabwo nifuza kuvugana nawe. Okay, I am sorry. Umusore ahita amwiba kontaki. Umusore ni mubi cyane, ni umujura. Nyihanganira. Excuse me. Nyihanganira. मुझे ऐसे छोड़ के कैसे? Gute wansiga no guca ukagenda? Nsubiza. अगर मेरी जरूरत नहीं थी तो Ubundi niki cyatumye urasa karani niba wari uzi ko utari bungenere? गोली क्यों? Hi, ugiye kunsiga hano kweri? और इस गाड़ी के पीछे क्यों? Ubundi ni ukubera iki uri kwiba imodoka y'abandi? ये गाड़ी नहीं चाहिए थी तो Niba wari uzi ko iriya modoka ya karani nta kintu na kimwe iraza kukumarira, ni ukubera iki wayimwibye ukaba uri kwiba n'indi modoka? चुराई क्यों? Nsubiza. कहते हो। Warangiza ukavuga ngo ntabwo uri umusazi. Umusore arafunga. Urifuza iki? तो problem है। Wavuze yuko kugumana nanjye naba ndi kuguteza ikibazo, siko uje uri kumbwira mu mwanya? दूर जा रहा हूँ तो None dore ngiye kugenda, uracyafite ibibazo. I Reba, sorry कि हमें साथ रहना पड़ रहा है पर ndagusaba imbabazi kuba njye nawe twarisanze turi kumwe. इसीलिए ताकि तुम जिंदा रहो। Gusa impamvu ndi kugukurikirana, wa mukobwa we, ni uko ndi kugira ngo ugume uri muzima, ubyumve neza. तुम्हारे साथ नहीं हूँ, you are dead. Mbaye ndari ku ruhande rwawe, umenye neza yuko wahita uba umurambo aka kanya, uba warishwe. You understand that? Uranyumva neza? Biba byarakurangiranye. Umukobwa arabyumva. लगे। Ushobora kubona wenda ari ibintu bitangaje, तुम्हें बचाने के अलावा मेरे पास और भी काम ariko umenye yuko nyuma yo gutabara ubuzima bwawe mfite ibindi bintu by'ingenzi ngomba gukora, ubyumve neza. Hanyuma ikindi agize guca abona agakobwa kacanganyikiwe. Uzi n'ikindi? I don't really care anymore. Ntabwo ngikeneye kukwitaho ukundi. चाबी। Akira imfunguzo, ngiyo kontake, genda utware imodoka ugende, genda utware imodoka ugende. Imodoka ya Karani Saxena. Umusore nta kindi yakoze, iyi amaze kuyitsindira. Umusore ni umujura, ariko umusore disi nawe arasa n'utishimye. Dore Haliline ngo aritegereza umusore, nyamara Haliline nawe yari yaratangiye gukunda uyu musore, twarabibonye. Ageze hano aramanza ariyumvira, ariko mana, nshobora kumwanga ugasanga abandi muyomba barayitsindiye. Ehe, umukobwa aragaruka, imodoka arayinjira, ikiba cyose kiraba turi kumwe. Umusore atangira imodoka, sasa bafata urugendo barerekera. Kurikira unarebe, mukomeze mushakishe imodoka ya BMW ibaruye ku mugabo wita Karani Saxena. Burake barayivuga, niyo abagizi ba nabi bacikiyemo. Abapolisi bari gushakisha, ntabwo baryamye. Nyamara umusore imodoka yayihinduye kare. Dore igisore cyitegereza umukobwa, agize guca kuri telefone hari adirese umusore yitegereje. Mwitegereze filime ku muhanda bise Rajipura, umuhanda wa 32 mu gace bise Dehradun, niyo adirese umusore ari kwitegereza. Sinzi impamvu ari kwitegereza iyi nyubako. Wicare witonde urasobanukirwa, ndahari kandi mbara amayobera ni nayo. Dore igisore. Look. Reba. मेरी वजह से आज तक किसी की Kugeza na n'uyu munsi maze igihe kirekire ndagera aha hantu umaze kubona ndi kureba, किसी बेगुनाह की जान नहीं गई। Bitewe n'urupfu rw'inzirakarengane, bitewe n'umuntu wishwe kandi akicwa ari inzirakarengane. Umva amagambo y'umusore. नहीं चाहता कि तुम Ntabwo nifuza yuko rero waba uwa mbere, ubyumve neza. खासकर जब तुम जिंदगी भर उसे एक दिन का इंतजार करती रहे। Cyane nga biriya bintu ukunda kumbwira ngo urategereje, ngo utegereje yuko hari igihe kizagera cyangwa se umunsi umwe ugasiga nyogokuru wawe ukagenda ugatembera mu bice bitandukanye by'isi. Uzi neza yuko bishobora kubaho cyangwa se ntibibeho. तुम्हारे सारे plans तुम्हारे साथ ही Ushobora gusanga nawe ubwawe ushobora gupana izo nzozi nk'uko uyu muntu w'inzirakarengane nawe yapfuye kandi ari inzirakarengane kandi yishwe. Ngo hari umuntu wishwe w'inzirakarengane. Kugeza icyo gihe uyu musore kari agace tumaze kubona ari kureba kuri telefone, ngo ntabwo yari yahasubira. Uwo muntu ninde? Byagenze gute? Urasobanukirwa. भूख लगी? Ufite inzara? कुछ खा लेते। Reka tugende dushake icyo kurya. Umukobwa yarakaye, nta nubwo ari gusubiza umusore. Bavayo. Ariko mana, ndikindebe. तुम्हारे पास पैसे हैं? None se ufite amafaranga? Oya, nta mafaranga mfite. अरे तुम तो bank में काम। None se wa mukobwa we, si ukora muri banki? That's so stupid. Ubwo ni ubugoryi uri kumbwira. मैं hospital में काम करती तो None se ndamutse ngora kwa muganga byagenda gute? Uri kumbaza ngo nta mafaranga, niba ngubwiye none ngora kwa muganga byagenda bite? मेरे पास दवाइयाँ होती। Ubwo se mbaye ngora kwa muganga byaba bisobanuye yuko ahantu hose ngiye ngomba kuba mfite ibinini cyangwa se imiti? Niba ngora muri banki ntabwo bisobanuye ko mfite amafaranga. Umusore ararakara. None iki, turabona ibyo kurya gute? किसी को गोली मार दो। Shaka umuntu warasa, n'ubundi ukunze kurasa abantu b'inzirakarengane. है ना गोली मारने का। Si ubikunda se? अगर वो फ्री में खाना नहीं देगा उसे गोली। Niba ataguhereza ibiryo by'ubuntu ubarase. Nanone koko मैंने सिर्फ तुम्हारी जान बचाने के लिए। Urabizi ngunda kurasa abantu ndi gutabara ubuzima bwawe. On from that now. None uragira ngo tubikomeze no kuri iyi nshuro? आप कहा कि मेरी help कर। We ninde wigeze gusaba ubufasha? Ndishoboye nje, nshoboye kwiyitaho. Can I take your order, sir? Hari icyo nabatumiriza nyakubahwa? मेरी life perfect थी। Ubuzima bwanjye bwari bumeze neza cyane, ariko maze guhura nawe warabwangirije. Uyu araseka ngo wari ufite ubuzima bwiza, kiramuseka. इसलिए internet पे लगी हुई थी। Mbega uburyo wari ufite ubuzima, wirirwaga ku mbuga nkoranyambaga uri gushaka uwo mwakundana, umeze nk'uri gusabiriza. Bank reception. Ukavuga ngo nitwa ngo Haririni, ngora muri banki kuri reception. Please meet me. Ndakwinginze hura nanjye. Somebody. Ndagusabye hura nanjye. Hello, कोई तो सुनो। Wirirwaga uri gusabiriza, warabuze umugabo kuri interineti, uri gusaba, uri gusaba. Hello, any out there? Hello. Nta muntu waringa nka ndebe nga mfashe ndabasabye. Wari umaze kugera mu myaka Somebody. y'izabukuru. Nobody. Uri hafi kugumirwa. No. Urwo ni urushyi. Oh, uyu aritegereza igisore kijya kiri kumusereza sasa. कि thin crust या stuffed crust, that's the problem. So why don't you try a pan? None se hari ikibazo muramutse mutumije pizza? Urifuza iki? Ntiwongere kunyita honey, uranyumva neza? Ikigogi cyari kimwise honey. Give me some money. We mbereza amafaranga, agira vuba cyangwa se ngora ibindi. मैं इसे गोली मार Nutamba amafaranga ndaza kumurasa. दूं। I should just do it. Urimo urabona ndi gutekereza iki? Oya, oya, wibikora. Akira ngaya amafaranga, fata amafaranga, utaza kugira umuntu uwo ari we wese urasa. And We duhereze pizza ebyiri n'ibindi. और हमारे साथ है करण सक्सेना। Aka kanya turi kumwe na Karani Saxena, umugabo washyize ubuzima bwe mu kaga ari gushaka gufata umunyabyaha. Uriya munyabyaha yari ari kurasa kuri Halirini. Impamvu nje yandashe, nari ndi gukoresha imigeri yanjye myiza. Karani Saxena ari kwirarira. Hehe. Umukobwa arabibona. ऐसा क्या किया है तुमने कि इतने से Ubundi wa musore we, ni iki wakoze ku buryo abantu birirwa bagukurikirana bifuza kukwica, bakurasaho umunsi ku munsi? Umusore yitegereza umukobwa ushaka kumenya impamvu, arako yamuteretse imbere, akora mu mufuka. Hey! Tegereze filime, arako yateretse imbere. Sasa umukobwa aritegereza. Solve करूं? Urabona ngomba kumanza kugahuzahuza se kugira ngo menye impamvu bashaka kukwica? Umusore arahakanda, dore diyama Kohinoor ifite agaciro k'amafaranga menshi, byiza cyane. Iki ni iki? Ntabwo usoma ibinyamakuru? Hi! Umukobwa yarabajije ngo iki ni iki, umusore aramusubiza ati ntabwo usoma ibinyamakuru. Please tell me. Ntumbwire yuko iki ari cya kintu gitangizwa na K. Ubwo avuze Kohinoor, umusore ahita amenya ko umukobwa abizi, ahita yongera arayibika. Crazy. Uri umusazi. That's the Mbega niyo. चोर हो। Uri umujura. मुझे लगा कि तुम Natekereje yuko uri kuri misiyo. देश को बचाने। Nibwira yuko uri gutabara igihugu, ugatabara isi. Can't believe कि मैंने। Ntabwo nakwizera yuko nakwizeye, wa mushenzi we. Umukobwa sasa yarazi ngo ni umusirikare bari kumwe, ngo ari kuri misiyo cyangwa se ngo ni maneko. मुझ पर भरोसा है। Uracyanyizera ariko? Right. Yego, ndacyakwizera. तुमने अपनी आवाज ऊंची। Niyo mpamvu utigeze uzamura ijwi ryawe ngo usakuze. जब चाहो मुझे call। Ariko unabishaka wasakuza. तुमने कोहिनूर क्यों चुराया? None se ni ukubera iki wibye Kohinoor? Yayibye ari kuyibira Omari Zafari. Hari uwahise asubiza ku ruhande, kumbe wa mupolisi yahageze, yahageze kare. आसपास बच्चे हैं। Hano urabona hari abagore ndetse hari n'abana benshi badukikije. Reka tubwire ibiganiro by'amahoro, wizana imbunda. Araza aricara. Umar Zafar. Omar Zafar. Interpol की most wanted list हमेशा Umunyabyaha wa mbere uri gushakishwa na polisi mpuzamahanga, yaba mu Buhinde ndetse n'ahandi. नाम रखा। Akimara gutangaza yuko araza guhemba umuntu wese uriba Kohinuru, इन्होंने चुरा Rajiviri yahise yiba. Rajiviri yahise yiba Kohinuru, bisobanuye ko uyu musore yibye Kohinuru ari kuyibira Omari Zafari, wa mugabo twatangiranye nawe ari kwica Koroneri Nanda. Musobanukirwe. चारों तरफ से घिरा हुआ। Iyi resitora, wa musore we, irazengurutswe, gucikana ibintu bitashoboka. इसलिए अगर चुपचाप हमारे साथ चलो तो Niba wifuza kuza mu mahoro, itegure uze tujane. Ndaza gusaba buri umwe tubwire aya mahoro, mwembi ndi kubibasaba. मानता हूँ ये चुपचाप हमारे साथ चलेगा नहीं। Wa mukobwa we, nawe ushobora kubona uyu musore atemera kuza ngo tujane nawe, ngo tujye kumufunga cyangwa se ngo aze tujane mu mahoro, nawe ugasanga urabyanze. Side. Guhitamo ni ukwawe. हमारे साथ महफूज रहना है या Niba wifuza kuguma utekanye, चोर के लिए शहीद। utifuza kugira ngo upane n'iki gisambo, ngwino tugende mu mahoro. Guhitamo ni ukwawe. Umukobwa bamuhitishijemo umusore ngo resitora bayizengurutse. Ni ukuri hi yo. इस सब के बावजूद Urabizi, nyuma y'ibyabaye byose, कहा था कि तुम अच्छे हो। Umutima wanjye njyewe urambwira yuko uri umusore mwiza, ariko uri umusazi. लेकिन बुरे Gusa ntabwo uri umunyabyaha. बनो नहीं। Wa musore we, ntabwo uri umunyabyaha, ariko uri umusazi. मैं गलत थी। Nshobora kuba nari nibeshe. मैं जा रही हूँ। Reka ngende. Umukobwa arahaguruka. Hari rini, buretse gato, umbabarire. Hey! पर मैं तुम्हें जाने नहीं। Ntabwo natuma ugenda. Musore ahita amutunga imbunda, atunga imbunda Haririni. Kurikira unarebe, basore mwitegure buretse yewe batangira gusubiranamo. To umusore amaze kurasa Haririni, nta kindi yakoze. Dore ngo barakarenga, bagasimbuka, bagasimbuka. Afande ageze hano mbaba. Jump sir ji. Mbega uburyo umusore asimbutse! वैसे रास्ता नीचे को नहीं। Gusa nubwo asimbutse kuriya, arasa n'uko atishije itike yo kuja mu ijuru, ntabwo barokoka. आसानी से ऊपर जाने वाला। Uyu musore ntabwo yapfa gupfa ku buryo bworoheje. ऊपर है जो। Ushobora gusanga hari umuntu uri kumureba. Ih! Umusore arabacitse, ariko tumaze kubona arashe Halirini. Kurikira unarebe, kumbe Halirini disi ntabwo yari yapfa. Agafungura amaso akabona umusore atwaye imodoka. Uyu musore ninde? Arimo aritera Jivili. Ntugire ikibazo, uraza gutekana, njye nawe turatekanye. Byatinze bafata indege, bafata akayiguguru. Time to jump. Nicyo gihe ngo dusimbuke. Trust me. Nyizera. के आगे जीत है। Ubwo bwoba bukurimo bwose bwikuremo, turaza kugerayo amahoro. Barasimbuka. Umusore yafashe umukobwa amutwara kure, ni Halirini. Kurikira unarebe filime ngizi z'ubwenge kugira ngo zikugereho ni koperative Ubumwe n'Imbaraga Musanze. Umukobwa ari kuzanzamuka akisanga mu gituza cy'umusore. Umusore aramufashe. Wa musore we, urinde? Umva ikibazo umukobwa ari kwibaza: uyu musore ninde? Ese kubera iki yararashe Halirini? Uraza gusobanukirwa. Domis filime irasa naho ari bwigitangira. Wicare witonda yanyu rye, amasaha yakomeze kwisunika. Umukobwa akangutse disi abona agapapuro kanditseho ngo "Good morning", waramutse. Umukobwa arakanguka. Umukobwa yitegereza ahantu ari, arabyuka, afungura umuryango. Wabonye abandi bakobwa iyo babyutse uburyo baba basa. Ii! Wowe urabyuka ukagira ngo wanyoye igikoma. Ariko ntabwo ari abo mu Rwanda. Ii! Ni abo mu Buhinde. Umukobwa agize guca abona umusore. Dore umusore yakoze umubiri avayo yihuse cyane. We niko waramutse. तुमने मुझे गोली Kubera iki wandashe? Ceceka, ceceka nawe. Yashmi. Were kumbwira ngo nceceke. गोली मारी। Ni ukubera iki wandashe? Nsobanurira. मारी होती तो श्श करनी। Iyo usa ngo nakurashe, ntabwo nakabaye ndi kukubwira ngo ceceka. Uranyumva neza? Da. Ririya sasu ntabwo ryari irya nyaryo, ntugire ikibazo. जो भी था, क्यों था? Icyo uko byagenda kose, umenye ko wandashe we. कर रही हूँ। Ndimo ndavugana nawe. Dore umusore afite ibyo ari kwikorera. Umusore yarakoze, dore umubiri. Ceceka. क्या क्या? Rekera kumbwira ngo nceceke. Njye uraza kumbona, uraza kumbona. Bagwa mu mariba, iyo bageze mu mazi baba beza, ibyo murabizi. अरे फायदे के लिए मैंने तुम्हें बेहोश। Ndekura, ndekura. अगर मैं तुम्हें नहीं बचाता तो Iyo usa ngo ntabwo nagutabaye, bari kuba bakwishe, siko bimeze? Right. Yego, niko bimeze, bari kuba bakwishe. Shopping में काफी अच्छी लगी। Hagati aho rero ugaragaye neza muri iyo myenda nakuzaniye. Ngaho. Ngaho gira vuba ugende wumutse iriya myenda, dore nta yindi myenda dufite. Hey! Umukobwa agize gutya sasa, imyenda yanjye, bisobanuye ko imyenda ye bayimukuyemo. Sasa ni wowe wahinduye imyenda yanjye. Tuza, si wowe. We. Ndarahira ni njyewe. मेरे कपड़े पर। Wahinduye imyenda nari nambaye. Oh. Oh. I see. Oh, ndabibona, ndabibona. Come on Harleen. Ngwino Haririne. 50 guards और 100 Niba nshobora kugenda ahantu harinzwe, hari kamera nyinshi, ngagenda ngiba Kohinoor, से तुम्हारे कपड़े बदल urabona guhindura imyenda yawe mfunze amaso byananira? नहीं करेगी। मेरी आंखें बंद थी। Ariko ndimo ndashidikanya, ushobora gusanga amaso yanjye ndari nayafunze. Umukobwa atangira kurwana kandi ubwo cyabonye agasafuriya. देखो Harleen. Reba Haririne. Martial arts जिसमें तुम वाकई बहुत अच्छी Uri mwiza mu bijanye n'imirwanire. करते हैं। Ariko ibyo turabikoresha nyuma. Urabona mfite inzara, reka tumanze dushake uburyo twarya. आ जाते हैं। Ngaho tuza. Karamuruma kavayo. Kandi njyewe gihindura imyenda yanje gute? Umusore uri hano yakoze umubiri, umukobwa nta yakoze nawe. Dore ngo aratangira akavayo. Ageze hano atangira gushakisha ama network. Turakwinginze mukecuru, tubwire amakuru ya Halilini. Mukecuru sasa itangazamakuru ryamugezeho. की सलाह लिए। Nta gisubizo na kimwe nabahereza ku bibazo muri kumbaza. दादी, आप ही American. Nyogokuru, were gukurikiza ziriya filime z'abanyamerika ukunda kureba, tubwire. Hello. Halo. दादी। Nyogoku. Harleen. Ninde? Haririni. ये देखो। Haririni we, mutuzi, Haririni ari ku murongo. दादी। Nyogokuru we, network ziranga. Umukobwa ageze guca aranyerera, aramanuka. Iyo bageze mu mazi baba beza. Ii! Mazi asanga ndi hehe. Kwereka sasa no ku rundi ruhande. Hey! Ubanza sasa umukobwa kuba yahamagaye, dore ngo baravumbura aho bari. Sasa nyakubahwa, tumenya agace baherereyemo. Umusore wari hano ndacaza, nta kintu na kimwe aramenya. Umukobwa avayo. हो गई sir. Yazengurutse, yananiwe. काफी बड़ा island है। We, iki ni ikirwa gitangaje cyiza cyane. तुम मुझे मारना Ndakwinginze, niba wifuza kunyicanyica, डालो। Ndagusabye. मैं कहाँ तुम्हें मारना चाहता? Ntabwo nifuza kukwica, Haririne. मैं तो सिर्फ हमारा अधूरा। Ntabwo ndifuza ko wamfasha tugasoza guteka ibya nimugoroba. Come on. Ngwino. खाना भी बना लेती हूँ। Kumbuzi no guteka. Cookery था। Ah, guteka nicyo kintu nize, niryo somo ryabaga ari irya gatatu ku ishuri aho twize, aho nize. Wize he? Yes. DPS? Delhi Public School. Delhi Public School niho wize? Dehradun Public School. Dehradun Public School, aho niho nize. Umusore aratangaje. Dore ikikobwa. Wa musore we, urinde ko ndaje ngusobanukirwa? Njye ndi umujura hehe, kandi njyewe वो सच कह रहा था। None se ni ukuri koko? Kohinoor तुमने Omar Zafar के लिए छुरा। Wibye Kohinoor uri kuyibira umugabo bita Omari Zafari? Yego, umusore arabyemera sasa. पर क्या मैंने कहा कि मैं उसे दे रहा हूँ? तो फिर क्यों चुराया? Ariko ntabwo nigeze nkubwira yuko ngiye kuyimuhereza? ताकि कोई None se ni ukubera iki wayibye niba udashaka kuyimuhereza? और चुरा के उसे ना दे दे। मेरे पास ये Urabona rero ngiye kuba narayibye guca nitekanye. Pyramid में किसी को क्यों? Kubera iki utayihereza abashinzwe umutekano I? तुम लड़कियां कितनी क्यूट हो। Wa mukobwa we, uratangaje, uri mwiza wo, kubera iki utapfa kuhereza uwo ari we wese? Omar Zafar की पहुंच Harilini, Omari Zafari government के हर कोने तक है। Afite abayobozi benshi agenda akorana nabo bakomeye. भरोसा नहीं किया जा सकता। Nta muntu n'umwe ugomba kwizerwa rero. Right? Uranyumva? Niyo mpamvu ndakunda kwihereza abakozi ba leta. तो प्लान क्या है? None umupangu wawe ni uwuhe umupangu? Ah, कोई प्लान नहीं। Nta mupangu mfite wa mukobwa we, ngubwije ukuri. ये सोच रहा होगा कि मेरा प्लान क्या है। Aka kanya abantu bose bari gushakisha ngo barebe niba babona umupangu ndi gupanga, ariko nta mupangu mfite. तो मुझे पकड़ेंगे कैसे? Gute barabiwumfate ndo bishoboka? That is the stupidest thing I ever heard. Ibyo bintu biragoranye pe, ni ubugoryi. Sora ari hano arimo arategura, bagiye guteka. तो ये तुम्हारा hide out है? None se aha niho wonyine wihisha? One of them. Yego, aha ni hamwe muho nihisha. ऐसे कितने हैं? Ufite n'ahandi henshi wihisha noneho? 11। Harenga 12. Burma वाला पिछले महीने ब्लास्ट हो गया। Ahandi ni muri Bama, ahantu hagiye hatandukanye. Umukobwa araseka. सारी सारी बातें। Urimo uravuga umwanda. तुम कौन हो? Ubundi wa musore we, urinde? क्या करते हो? Ubundi mu buzima busanzwe, uvugishije ukuri, wa musore we, ukora iki? Hi? I'll never know. Ntabwo napfa kubimenya. Umusore akiri hano we, dore ngo uriya hari nini, ngwino baya buretse. Ako kanya bakiri hano, bakiri ku kigwa, dore ngo baratakwa, dore ngo baratakwa. Gute ibi bintu byashoboka? किसी आते नहीं देखा। Nta muntu n'umwe wigeze tubona turi kuza hano, nta n'umuntu n'umwe nigeze mpamagara. Nawe oya, buretse, ni njye wahamagaye. तुम्हारे फोन से? Nahamagaye Yesu Kirisitu. Wa mukobwa ungozeho, dore umujura sasa ngo ziramwakana, bamusanga mu mashamba rwagati rwagati kwe. Bigabo birakurikira, birakurikira we, tugende tubabone, tubabone mu mashamba. Musore bari kumuhiga yewe, uwa mbere buri irengero mbaba mbaba nawe. Ah. Reka nawe, barashize, barashize rimwe yewe, baramufata yewe, imbunda arayimwambura, tuza mbaba nawe. इसलिए कि मुझे पकड़ने आए हो या Urimo uragerageza kumfata? पकड़ने के लिए सिर्फ चार आदमी लाए हो? Warangiza ukazana abagabo bane ngo nibo bagomba kumfata. Hi, amukuramo rinete. चुराया है। We nibye Kohinoor. कुछ तो इज्जत कर। Ugomba no kungaragariza icyubahiro, duhereze Kohinoor. मैं जीने नहीं देगा। Nutayiduhereza, Zafari ntabwo uzigera umukira. लगा ये जफर। We ubundi Omari Zafari namusanga he? Ntabwo mbizi. बोल। We vuga. Zafar किसी से नहीं मिलता। Uriya mugabo Omari Zafari ntabwo apfa kubonana na buri ubonetse wese. Ah. तो ये कोहिनूर किसे देने वाला था? None se iyi Kohinoor yo muramuka muyibonye wari kuyihereza nde? Oya, ndo nakubwira. Uranze rimwe, vuga gasiya. बोल दे। Mbwira. Zafar तेरी लाश को शाबाशी देने नहीं आया। Nuramuka upfuye, Omari Zafari nta kintu na kimwe biraza kuba bimubwiye. Nari kuyihereza Guru Hamidi Guru. हम कोहिनूर हमीद भाई। Akazi kanjye kari ugushaka Kohinoor ngayihereza Hamidi Guru. Uyahita byumva byiza cyane. और कहाँ मिलेगा ये भाईजान? Nihe namusanga? Ntabwo nakubwira gasiya, vuga baba, bitekerezeho. गुल या Utekereze gupfa cyangwa umbwira ahantu nasanga Guru vuba. Ndakubwira batato Beleya muri Prague, Beleya muri Prague niho ugomba kumusanga yewe. Bigabane byinshi byakomeje gukurikira umusore. Umusore kino kirwa mbibutse yarasanzwe akizi. Aba bagize guca we, dore nga bariya sha bari kukarenga. Umusore aba yateguye, aba yateguye ibyo akora arabizi. Abagabo nta kindi bakoze, bafata ubwato, abandi bafata utumoto, barabakurikira. Kurikira unarebe za filime z'ubwange to koperative ubumwe n'imbaraga Musanze baya yewe datawe. Bakiraho, dore umwana arabigaragariza, dore ifoto baya. Umukobwa nawe arikanga, umusore arategura, aba barasigara. Iyo urugendo rukunaniye uva mu nzira, abashoboye kurugenda tukarugenda. When the going get stop, the tough keep going. To dore ibyo umwana akora, mubi cyane, mubi cyane. To bakarenze, ari kumwe n'umukobwa, umukobwa bamwise Halirini. Kurikira unarebe, bigabana byinshi. Yewe, dore ibyo umwana akora mubi cyane gwe. Aba baritegereza mbaba nawe turamubuze. Dore umwana, rimwe rimwe gasiya kupa basi paya paya. Yawe data we, hari rino akitegereza ibyo umusore ari gukora. Tugende, komeza imbere, komeza imbere. Do do do, dore ubugeni. Yewe, paya, mubi cyane, mubi mubi. Dore umwana ibyo akora arabyumva. Show, show. Ndani ya mariba mwana vayo paya. Umusore arabamaze. Reka nawe, ugutwi yari agutwaye. Subira mu mazi by'umusore akora. Ari kumwe na Halirini. Ntibyatinze bageze ku mwaro. Sora ari hano, abagabo bamwe abashyize hasi, bafashe urugendo barerekera. Mbibutse, bamaze kumubwira ngo iyo turamuka dutwaye Kohinuru twari kuyihereza umugabo bita Hamidi, ari mu gace bise Prague, ari mu gace bise Berea. Iyi mubyibuke neza. Umukobwa disi yarabyutse. Tegereze neza, umukobwa abyutse mudasobwa kugasobanuye, kandi njyewe iki ni cya feyi neza neza. Hehe, umukobwa yarabyutse. Dore umujyi, dore umujyi, dore ahantu umukobwa yisanze. Umukobwa yaratunguwe. Utu duce twose ari kutugeramo bitewe n'uyu musore. Mbega ariko mana, urakaza neza muri Prague. Ariko mana feyi we, ncyakubwira. ज्यादा देर नहीं रुक सकते। Ntabwo twagumana igihe kirekire, tugomba kugenda. Sore ndamukina pite. मेरी life Urabizi, थी। Ubuzima bwanjye bwari bworoshye. बस मैं और दादी, Nibereyeho njyenyine, ndi kumwe na nyogokuru gusa. Bank और घर। Navaga kuri banki ku kazi ngahita nsubira mu rugo. इससे ज्यादा ना देखा ना सोचा। Ntabwo nigeze ntekereza yuko nabaho ubuzima nk'ubu mbayeho पहले kuva nahura nawe. ये एक एक्शन फिल्म की जैसी, Ubuzima bwanjye burasa naho wagira ngo ndi umukinnyi wa filime. अगले पल में क्या होगा। Imana yonyine niyo izi ibirakurikira ngo ni iki. Dore umukobwa gusa, ntabwo ngifite ubwoba kano kanya. I trust you. Ndakwizera, uri feyi ku gahuru. Dore amaso, abatazi feyi ni uko nsa. दुनिया देखने की विश पूरी कर दी तुमने। Watumye inzozi zanjye ziba ukuri. और तुम, Wowe, तुम्हारी भी तो कोई ubundi ikiroto cyawe ni ikihe wa musore we? Cyangwa se wowe ni iki wifuza kugeraho? Mbibutse, uyu mukobwa yari yaravuze ko umunsi umwe azasiga nyogokuru we akagenda agatembera mu bice bitandukanye by'isi, ariko uyu musore arasa n'uri kubimufashamo, akamwuzuriza ikiroto cye cyangwa se ibyo yifuzaga. हमें चलना चाहिए। Tugomba kugenda. एक दिन क्या है? Manza umbwire, umunsi umwe wawe ni iki wifuza kuzakora? Hi, dore amaso, abatazi feyi ni uko nsa. Hi, ndabizi muri kwifuza, ariko feyi ngicyakubwira, ndifuza kuzasubira mu rugo umunsi umwe nyuma y'ibi byose. अपने घर। Mu rugo heza cyane, mu rugo nkunda, mu rugo kavukire, ndifuza kuzasubirayo एक दिन। umunsi umwe, nicyo kintu nifuza. Yo, dore umukobwa yarebye umusore. Bakobwa, mwijye kureba mumenye uburyo mureba. None se tugiye kuja he? Bafashe urugendo barerekera. Umukobwa asigaye afite uburyo yitegereza umusore. Umusore aramuzana, nimwakire. Akomeje gusohokana umukobwa ahantu hagiye hatandukanye. Umukobwa yitegereje ku ruhande, disi abona hano hari abageze mu zabukuru, ariko urukundo rurahari. Dore umukobwa nawe ngo aratangira kwitegereza umusore, umusore nawe dore amaso peyi ku gahuru yo. Aka karirimbo reka ngareke mumanze mukarebe, ndaza kugatanga izindi filime ngiye gusobanura, sibyo? Ndabizi disi murababaye ngo ukanda ifeyi iyo utavuga. तूने कांधे पे सर झुका Mumanze mukumve. जैसे दरगाह Perezidante Jonita आगे ndetse n'abanyamuryango bawe ba koperative Ubumwe n'Imbaraga Musanze, मांगे ही aka karirimbo ndakabatuye. मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब। हाथों को तेरे अपने हाथों में ले लेती हूँ के तकदीरें अपनी सारी पढ़ लूँ। आंखों में तेरे छुपते अरमा में ढूंढता हूँ, बस तू सोचे और पूरे मैं कर दूँ। अभी अभी तो हम अधूरे थे, पूरे हो गए तेरे रूबरू। ओ, ये भी दिखे ना कहाँ मैं खत्म कहाँ तू शुरू। आंखें तेरी गिरती हैं जब अब तो नींद आती है तब हमको लगता है कुछ दिनों से अब तू इबादत है तू ही है मजहब। बेवजह कैसे क्यों कहाँ और कब मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब। Musore yakoze byinshi, yatembereje umukobwa ahantu henshi hagiye hatandukanye, aho umukobwa yifuzaga kugera hose. Dore umusore ngo aramufasha kugera ku nzozi ze. Kurikira unarebe. रब ने बनाया सबको पर कौन बताए रब को मर के तुम पे हम सांस लेते हैं। रब से करूं जो दुआएं अब ये तुझे तक जाए तो जो सुन ले तो सुनता ये रब है। जाने ना जहाँ जाने है कहाँ मिली थी मेरी तेरी हमें हाँ। सच है यही तुझसा कहीं नहीं है नहीं। मेरी राहें आए तुझ तक इस जन्म से हर जन्म तक। वक्त को रोके आ जरा साहब उसको समझा दे इश्क का मतलब। छोड़ के जिद ये मान लेगा मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब। Musore agakomeza kwitegereza umugabo. Mbibutse uyu niwe mugabo natwe turamuzi, akorana na wa mugabo twabonye umugizi wa nabi. हम कहाँ जा रहे हैं? हम नहीं None se tugiye kuja he? Wivuga ngo tugiye kuja he, ahubwo mbaza ngo ngiye kuja he. तुम यहीं रुको। Kubera ko wowe uraza gusigara hano. कुछ मंगवा लो। Utumize ikintu cyose ushaka uraza kukibona, ariko utumize ubwoko bw'ibiryo bita sushi. Ndaza kugaruka vuba. Oya. तुम नहीं जानती पर तुम्हें मेरी Hari ikintu utazi yuko ungeneye. We're a team now. Turi ikipe kano kanya, Haliline. साथ ले चलो। Ndagira ngo umfate undwara ugiye hose. Nutabikora ndaza kugukurikira ku ngufu kandi kitansiga. तैयार हो जाओ। Sawa, ngayitegure. Urakoze cyane. Umukobwa asigaye aranga yuko umusore yamusiga. Umusore yaraje hano aramutegereza. Haririni nawe agiye kwitegura. Kurikira unarebe. Umusore itegereje cyo guca ku ruhande, dore ngo arikanga, kumbe babaye wanted, barimo barashakishwa. Hey! Umukobwa vayo. Umusore ni mwiza, umukobwa nawe nuko. Dore amaso abatazi feyi. Umukobwa akomeza imbere iyo. Umukobwa dore ngo araza agasatira umusore. Umusore yabonye umukobwa nawe ava mu bye. Dore igikobwa. Abakobwa mwigiye kugenda, nimwivune muvunike. Dore amaso y'umusore. Basore namwe niba mushaka kubona iri banga, nimumpamagare mbagira inama. Ako kanya kirano hari abapolisi baje. Umusore ahita afata umukobwa we. Abapolisi mbibutse amaze kubona ko bari gushakishwa. Hey! Aramanza arabitegereza. Ha! Dore imidomo. Bakobwa nimurebe. Kiss करने की कोशिश भी मत। Utaza kugerageza kunsoma. इसके बारे में सोचा भी। Ntabwo nigeze mbitekereza, ariko njyewe. Urabeshe. तुमने सोचा। Wabitekereje? Oya, ah. तुम सोच रहे हो। Naho weho reka reka, ntabwo nigeze mbitekereza. Dore igisore. तो किसी को किसने किया हो? Waba warigeze usomana? Of course किया है। Yego, narabikoze. Really? Uravugisha ukuri? कब? Wabikoze ryari? School में। Ukiri ku ishuri. Buriya sasa utwana two ku ishuri turabizi neza yuko zino ngeso mubigira muzigira. Ii! Hehe. Oya, ngiri ku ishuri wapi. उसके बाद। Ntabwo nyuma yo kuva ku ishuri. Impossible. Ntibishoboka. Wasomye nde? Kiramusoma komana. बस। Urabibona? ये बता है किस कैसे करते हैं। Ubu ngubu ndabikoze ntiwamenye gusoma ngo ni iki. Ubwo si iyo ni bisou? Eh? Yego. क्यों? Kubera iki uvuze ngo ntabwo ari bisou? Aka kantu ngiye kukwereka niyo bisou. Abana bo ku ishuri mubyirinde. Ndabizi ubu cadije kiri guhita kivuga ngo eh, na gestionnaire yo. Kumana birangiye wakongera. Bana bato nimukurikire amasomo yanyu, ibi mubyirinde. Nimusoza kwiga gestionnaire azasubira iwabo, nawe usubira iwanyu. Kandi birakwibwira icyo wumva chérie, ngicyakubwira uzi ko tuzavana mbita ngutwara hehe cyangwa duwayi. Ndabizi ubu ba duwayi na ba gestionnaire barababaye. Hehe. Musore nta kindi yakoze avayo. None tugiye gukora iki kano kanya? जिसमें कोहिनूर दे सकता हूँ। Ngeneye gushaka umuntu bari bagiye guhereza Kohinoor. Ninde? Bamwita Hamid Gulu. Excuse me. Nyihanganira. Mr. Hamid. Ndimo ndashaka umugabo bita Hamid Gulu. Dore nguriya. Dore nguriya Hamid Gulu. We tuza. तुम ऐसा नहीं कर सकती, please just. Tuza umundekere. Umukobwa ari kubwanuka yaramukozeho. Ugize ishari. मैं तुमसे better हूँ। Ugize ishari bitewe nuko ashobora kuba ari umukire ko gusumbya cyangwa akaba agaragaye neza ko gusumbya. मुझे यहाँ लाना नहीं चाहते थे। Nta nubwo wifuzaga kunzana hano. Beginner's luck. Now agent 000. Kano kanya reka tuvuge yuko ngugize maneko 000. Chalo. Reka tugerageze amahirwe turebe niba turaza kuyabyaza umusaruro. Ngugize maneko. इतने पैसे? We aya ni amafaranga menshi. 50,000. Turaza guhindura. Umusore atangira gusheta amafaranga menshi. Ibi byose ari kubikora. Ladies and gentlemen, Namwe mushete bagore, namwe bagabo, ntabwo nzi uburyo ngomba gukina. Number 31 पे डाल दो। Ibintu byose bibetinge ku mubare 31. सारे। Yose yashyire ku mubare 31. Umukobwa arabikora. Hey! Bets. Ndabandi bari bubetinge. Icyuma kirikaraga, imashini irikaraga. 31 black. Congratulations. Utsinze ni 31. Oh, mbega byiza cyane we, turatsinze! Umukobwa arabwanuka. Félicitations. Hamidi Guru nawe yahise abona umukobwa. The bets, please. 26. Betinga kuri 26. Baraza barakaraga, agashyiraho amafaranga menshi. The winner is 26. Abatsinze ni 26 we, turatsinze we! Hamidi Guru akabibona, nakongera agabetinga. Urakoze cyane, akira. Baramuhemba, birahagije, twatsinze, reka tugende. Betinga kuri 17. Hey! Sinzi impamvu umusore ari gukora ibi byose. Betinga kuri 17 kuri sérieux. Mbega sawa! Barongera bashyira kuri 17. No more bets. Ndabandi bari bubetinge. Umusore akagenda ku ruhande agacunga Hamidi Guru we. Oya! अब कंफर्म हो चुका है, 17 मतलब खतरा। Kuva ari 17 bisobanuye ko ari ibyago, kubera ko utabivuze. एक मिनट पहले Mu minota yari ishize nari ndi umukire, nari maze gutsindira amafaranga menshi. खेलना भी नहीं आता था। Mu minota yari ishize ntabwo uramenye uko ugomba gukina. सुननी ही नहीं चाहिए थी। हाँ। Ntabwo nari kukumvira. तो सब ठीक था, मुझे हग और Ibintu byose byari bimeze neza. सब लड़कियां एक जैसी होती हैं। Abakobwa mwese muri kimwe. Gute watinyuka? Byiza cyane. Iki ngubita, ngubita! Hit me. Ndakwinginze, mbabarira, ungubite uriya mugabo abone ko njye nawe turi gushwana. I am sorry, मैं mbabarira. किसी पर हाथ नहीं उठा सकती। Ntabwo nagukubita. नहीं आता, किसका नहीं आता? आता क्या है? Ntabwo ushobora kunkubita. भीख मांगना, bank receptionist. Ariko uzanye ibintu by'urukundo n'ibiki by'ubugoryi wabikora. Ako kanya karamukubita. अब bathroom जाओ। Nziza cyane. Jya vuba. Itegure uje mu bwogero. 5 minute में मिले अकेले। Umubwire yuko mu minota 5 umuntu aze kuba mubonanye. Amumenaho inzoga, jya mu kuzimu. Uyu arabibona, amaze kubona ko umukobwa, munyihanganire, dore Hamidi Guru ngo arahita akurikira umukobwa. Umusore ubanza ariyo mayere yarashaka gukoresha. Umukobwa ndazinga ibiraja mbere niki. होते हैं वो लोग। Ah, byange bikunde ni mwebwe b'abantu bavuze. क्या होता है और वो उसकी कीमत नहीं जानते। Ahari ntabwo muzi diyama mufite agaciro ihagaze. Umukobwa arahindukira. Kohinoor. Were kuvuga ngo diyama, ahubwo vuga Kohinuru. Ikigabo cyabamenye Kohinuru. चोरी भी हो सकता है। Kohinuru ntabwo yakwibwa. Depend करता है। Biterwa n'umujura uwo ari we. Hamid Gul. Banyita Hamidi Gulu. चोर की नीयत। चोर। Ntabwo turi abajura mpuzamahanga. Umujura. कह रहा था। Hi. खुली हवा। Hano harakuka. 15 minute में 2 glass Mu minota 15 champagne और एक चोर terrorist ibirahuri bibiri bya champagne benda kubituzanira. तुम्हारा इंतजार कर रहे हो। Ndetse n'umujura araza kuba adutegereje. Oya, iminota 5. Kohinoor कोई और चुरा ले जाए। Kohinuru iraza kuba yibwe. Nice. Byiza cyane. Umukobwa akomeza imbere, ageze hano bahita bamufata. Well done. Wabikoze neza. अब तुम होटल जाओ। Akira, asubira kuri hoteli, turaza guhurirayo. तो उसके बाद Nyuma y'ibi ngibi wowe nanjye I mean icyo nshatse kuvuga wi twebwe. तुम्हें पता है, तुम बिल्कुल पागल हो। Uranzi neza yuko twembi turi abasazi, siko bimeze? Ariko Mana. Wait करूंगी। Ndaza kuba ngutegereje. Arakamudoma kandi njye ndikizansige cyangwa ngo kimbeshe. Dore amaso. Mwe mwifuza kumenya feyinga sute. Tugaruke kuri Hamidi Gulu, yavuze ngo nategereze mu minota 5 umujura araza kuba ahageze azanye Kohinuru. Uyagize guca, babonye diyama. Kwitegereza. Whiskey on the rock, हाँ। Whisky Allah. Usura ahita avayo yihuse cyane. Hamid Gul. Ndagusuhuje Hamidi Gulu, ndagusuhuje. तुम मुझ तक कैसे पहुंचे? Gute wavumbuye ahantu ndi? चुराया यार, कुछ तो इज्जत Nibye Kohinuru. करो। Nyereka icyubahiro. नहीं चाहते हो तो तुम्हारा पता तुम्हारे ख्वाब Iyo usa nshaka kumenya aho uri, ntabwo byari kuba ari ikibazo kigoranye cyane. ने मुझे बताया। Gusa umugabo wakoranaga nawe bita Robert niwe wambaye amakuru y'aho uherereye. सिर्फ पता Yambaye aderese gusa. Ako kanya ahita yimwambura. क्या मेरा था। Amutunga imbunda. चोर हो, Uri umujura, चालाक नहीं, ariko ntabwo uri umunyabwenge. से भी नहीं मिलने वाले थे। Nta n'ubwo ugomba kwishurwa, ubyumve neza. अभी गया Aka kanya ugiye kubura diyama और जान भी। ndetse ubure n'ubuzima bwawe. ये तो कोहिनूर तुम्हें क्यों बेचता? Niba ari ibintu bijyanye n'amafaranga, kubera iki njye naza kugurisha Kohinoor? Ushatse gusobanura iki? Omar Zafar. Omar Zafar niwe ndi gushaka. Kohinoor क्यों? None se kubera iki Kohinoor? Urinde yewe rimwe bite we yewe data we. Umusore baramukoma. Bite we punch. Umukire baramukubita, bakubitwa neza. Yewe rimwe aja hasi, agwa hafi na pisto. Sasa umukire baramubona. Umusore aravuze ngo njye ntabwo nari ndi kugurisha Kohinoor, ndi gushaka amafaranga. Oya, ahubwo ndi gushaka bosi wawe Omar Zafari. पता कहाँ है Zafar? Omar Zafari ari he? Ari he? पता। Mbwira we baya bullet. बता दे Zafar कहाँ है। Mbwira ahantu Omar Zafari ari. Iki kiraseka. Zafar Ntabwo uzigera umubona. Munaga ku ruhande bajya, abarinzi bavayo batangira gukurikirana umusore. Bullet yewe, umusore arakarenga, umusore arakarenga. Uyu yagiye gutegereza ngo ategereze kuri hoteli. Umusore tumaze kumenya neza yuko atifuza kugurisha Kohinoor, ahubwo ari gushaka Omar Zafari. Ni ukubera iki ari gushaka Omar Zafari? Umukobwa ari hano ari gusubirayo. Sasa bapande dore ngo baramugwaho. Hey! Batugaruke kuri ambasade y'Ubuhinde, turi Prague, India Embassy. Rajveer सिर्फ कोहिनूर को महफूज रखना चाहता है। Rajiviri arifuza yuko Kohinoor yakomeza kuguma mu maboko mazima, agakomeza kuyicunga. तो लंदन में महफूज था। Ugiye kuvuga yuko Kohinoor itari itekanye si aho yari iri mu Bwongereza hi? तब उसने चुराया नहीं। Mpaka yibwe. वो नहीं तो कोई और चुरा Iyo ataza kuba we, लेता। Abandi bari kuyiba. Oh, uravugisha ukuri. नहीं आसान था तो 150 साल से None se niba byari byoroshye, किसी ने क्यों नहीं चुराया? Kubera ko ibyatwaye imyaka irenga 150 kugira ngo yibwe, ko abandi batigeze bayiba? ये उसने तुम्हें बताया? Ubundi niki kindi yakubwiye hi? Tubwize ukuri. उसने कहा कि तुम मुझे मार दोगे। Yavuze yuko ushobora kunyica, ariko uracyari muzima hi? तो कहाँ है वो? Ubundi kano kanya ari he? वो किसी हामिद गुल के साथ है। Ari kumwe n'umugabo bise Hamid Gulu. मर चुका है। Hamid Gulu yishwe, yapfuye. Internal secret service chief mister Narayanan. Abashinzwe kuduhereza amakuru cyangwa se bamaneko bacu.